Hari ababebi bifuza ngo ndashaka umunigga ufite ikintu kirekire, ngo nibyo byaba sawa. Ariko arayifite ndende pe, ariko ntabwo azi kuyikoresha. Hari abantu rero batajya bamenya gukoresha ibitsina byabo, ugasanga ari muri aya gusa. Reka reka, ntabwo ari uko babigenza. Noneho ngaruke no ku bantu bafite ngufi, nabo ntabwo ari mbi zo bafite. So ziriya rero nazo ntabwo bajya bamenya kuyikoresha. Aba yumva yuko gahunda ari ukwitanyagura, akikwatagura kugira ngo ijyemo. Oya, nimba ufite gato kagufi kawe, menya kugakoresha, nyaza umwana, ubundi ushyiremo nyuma, sibyo? Mu gihe uraba uri kurangiza. Ariko mu kumunyaza, nta nubwo yumva bwa butoya bwayo. Reka reka, ararangiza kandi akarangiza neza. So bariya rero, ngarutse ku bafite ibitsina birebire, abantu dufite ibitsina birebire tutazi gukoresha, so nanone nabwo nabo bakunda kwihwanyagura bashaka. Oya, hindurira umwana posture, urumva, ubigenze gakeya. So nimba ugiye no kumunyaza, umunyaze neza, uyimwumvishe neza ubundi. Ariko ntabwo muzi gucumita, abantu bafite ibitsina birebire pe. Muzi kunyaza ariko ntabwo muzi gucumita. Ibintu byose nyine barabipanika, bakabishyiramo imbaraga. So kandi iyo utanabizi cyane, ubwira umwana akicara akayinyongera, urumva, ntiwirirwe wenda.